bakunze murubera TV muraho nizere kumeze neza murakomeye twari dukumburanye cyane murubera TV rero akaba ari Clementine irakarama ubakunda kandi ubasuhuza nkuko nababwiye nabwiye ko tuzatugera kuri byinshi ikifite umumaro icyo ari cyo cyose icyo twungutse murubera TV tuzatukibagezaho nk'abakunzi bacu uyu munsi rero ndashaka ngo turebe n'iki wakora umusatsi wawe ugakora ubyibushye umeze neza woroshye ufite uruti navuga umusatsi muremure mwiza kandi ufite ireme mukurikire iyi video muyirangize kugira ngo mwigirire imisatsi myiza ese n'iki wakora ese wabigenza uti kandi ndabashishikariza gukora subscribe abatari bayikora gukora like ndetse mugakora share mugakora share kugira ngo bigere kuri benshi ari benshi imisatsi iba yarabananiye bibaza ngo se nakora iki kugira ngo imisatsi imere neza uyu munsi rero nababazaniye umuti n'iki wakora kugira ngo imisatsi yawe ise neza mukore like subscribe ndetse mukore share kandi ntimwibagirwe gukora ku nzogera kugira ngo kizaye kigera muri Rubero TV cyose muzajye mukibona turabakunda nimukurikire video muyirangize kugira ngo rero imisatsi yawe ise neza urasabwa iki urasabwa avoka shabwa avoka igirimwe turasabwa avoka tugasabwa ndetse n'igikaka rubamba turatangira rero twoza ibya bikoresho byacu twoza avoka iyo umaze kubyoza ubitunganyije neza fata ya avoka yawe kayikata woro wateganyije mukano wateganyije uri buze kubivangiramo agafata byagira ryawe ishyiramo warangiza ugatunganya cya gikakarubamba ukabanza ugakuraho tutwa amahwa two ku ruhande ukagisatura kugira ngo ukuremo ya mazi y'igikakarubamba y'imbisi
nurangiza rero fata bya bintu byawe ubivange ubivange neza bibe nk'igikoma Iyo umaze kwivanga neza rero uratereka agashira iminota itanu biteretse warangiza ukabishyira mu mutwe ubishyira mu mutwe rero bimeze gute urabanza ugafura mu mutwe hakagira isuku hagasa neza hamara gusa neza ugashyiramo ya vitamine yawe kuko niba wabanje gufurishamo shampo nujya gufuramo wamaze gushyiramo vitamine urakoresha pre shampo kugira ngo ukoresheje shampo ya vitamine yawe yashiramo niyo mpamvu ufuramo hagasa neza ukabona gushyiramo vitamine kugira ngo ikore neza.